Iki cyumba cye sinjya nkinjiramo. N'ubu nyinjiyemo kuko ariko sinjya nkinjiramo kuko nabikoze kabiri ntateguje, ngwa ku bintu ntasanzwe ndeba mu buzima nari ibintu narebye live byinshi cyane ku buryo mba ntabishaka. Igihe cyose nshaka kuguma ndi focus, ariko iki cyumba turagisezerera. Ndagisezerera ubu ngubu. Niyampamagaye ndamu kanze tuvuga. Ni ukuvuga ngo ikintu byari, niba umukobwa wenda ashaka kuza mu rugo rw'umujeni wenda saa 9 cyangwa saa 10 avuye guhostinga, akongera agataha, ubwo wasanga batararyamanye. Ntaho twaryamanye mwana. Ariko njye nabonye umuntu aza nka saa 8, mbona aza saa 9, mbona aza Mbyibuka nababwiye kabisa kuko ibyo rwose Nuko warabyibagiwe. Eh? Warabyibagiwe. Ngo Waribagiwe. Ntabwo mbyibuka urumva ibyo bintu ntabwo ari ibintu wakibagirwa. Mbyibuka numva rero ntabyibuka, ubwo urumva ko nta byabayeho. Aha. None se kuba Ntabwo urumva nabikora koko. Umukobwa Ariko Urabona koko. Okay, wait, kadusubire. Ikiyankingirize ngaho, naza avuga ngo twararyamanye abyemeza. Kadusubire inyuma. Naza avuga ngo twararyamanye. Kadusubire inyuma. We ikibazo anshinja ibintu by'inkundo yuko ntabijyamo. Umva, dusubire inyuma. Kandi Nta koko umukobwa ntabwo ajya avuga ngo ntacyo ntakoze ngo unkunde. Ehe. Hey, Arabivuga. Yabivuga. Nibyo. Agusaba Ese urukundo waranze. Niba ni umukobwa ngo nta kintu atakoze ngo umukunde, sa ntarebe mwana. Yagusabye- Ngo iki mwana? Yagusabye urukundo, sibyo? Eh. Wararumuhaye? Nayo nyiri kubitekerezaho. And then haba iki? Uriya mukobwa yageze gufata Eh? Uriya mukobwa Yagiye kubitekerezaho. Reka mbihera amakuru. Reka mbihera amakuru. Uriya mukobwa yageze gufata telefone umunsi umwe, uretse ko namututse icyo gihe, arambwira ngo ni wowe mba mbona ngo usa nkaho witonda. Mwana, ntabwo nitonda, nuko mba nakuretse. Uyu uruwa buri kantu, uba uruwa buri kantu, iyo uruwa buri nguni, uba uruwa buri nguni. Ibyo byo kuza uvuga ngo impamvu kuko ibyo bibaho kubera ukuntu tumaze kumenya twasetinze ibintu. Umukobwa ashobora kuza yabona buri nguni atamuvugishije, akora utuntu twe atamwitayeho, akagira ngo niwe witonda, kubera ko mw'uwo mwanya niko bisetinze. Nanjye iyo umukobwa waje akabona simuvugisha, akabona nibere mu byanjye, aravuga ngo buri kantu niwe witonda, ntabwo aba ashaka kuvugisha ndabavugisha. Ndabavugisha, ahubwo ntabwo wowe ako kanya uri mu mupangu. Urumva arampamagara ngo sha, ngo buri nguni ngo ntabwo aba ashaka kunyumva, ngo buri nguni ngo dore gutya, ngo dore ngo gutya na gutya. Nka mwana, winyinjiza mu bibazo byanyu, njye mba mbirebera kure. Najya n'ikibazo ntukambwire, sinzi aho mwahuriye. Buri nguni sinzanajya kuraruza abakobwa. Hari umuhanzi baziranye bita Kennedy Win, sinzi ahantu bajya kuraruzanya abakobwa. Na Kennedy. Niwe muntu w'inshuti. Ndakubwira, ndakubwira, Kennedy Win nta kintu na kimwe amariye buri nguni uretse kumuhuza n'abakobwa bagoswe gusa. Ngo bagoswe ngaho nyumve kure ahantu ngaho abafana ba Ede Win ngambwira mupanga iki? Mbese Rihanna ufashe gufata Rihanna yaragoswe. Wowe eh? Rihanna yaragoswe. Ese Rihanna harya ni Nedwin wabahurije? Eh? Nedwin wabahurije? Oya, njye ndi kuvuga abo nahuye nabo. Ese Edwin, aba Edwin ndabazi. Aba Edwin ndabazi. Ndi kuvuga nyine Ede Win arabizi. Ede Win niwe muntu muri telefone ya buri nguni udafite ikintu amaze. Ikintu amaze. Oya, Edwin- Barashwana bakongera bakiyunga kubera iki? Edwin ni Edwin gengo. bafite isheni y'umukobwa Edwin nk'ijana. Edwin ni gengo ariko ntaho bihuriye. Nijye buri nguni amaze akagura inzoga. Eh? Eh. Edwin na Remedy. Urakoze cyane. Abo bantu babiri ni abantu baba bifitiye ubukene bwabo. Buri nguni niwe uba ufite ibiceri, akaza iyo genga akayimenamo inzoga, ubundi komanda. Aba bahanzi banyu mwana, aba bahanzi banyu bazabona hit batakiriho. Icyiza cya buri kantu abatembya ugasinya ibintu urumva. None iyo genga bashaka kuyongeramo n'umukinnyi wanjye wo muri polisi. Ngaho nyumvira, ngaho nyumvira. Ntabwo muvuga, ntabwo muvuga. Uva nkubaze, buri nguni umukobwa bamwitande? Bamwitande uwo mukobwa? Umukobwa bamwitande? Umukobwa uriya mufana se? Iri Rihanna wa Bamwita Bora Nikita. Bamwita Bora Nikita. Bamwita Bora Nikita. Irizi niwe wari unkozeho mwana. Akora mwana Niko numva amazina utaramutegera. Uyazi cyane. Ndayazi mwana, umufana wanjye, urumva abafana banjye mba mbazi. Abafana banjye mba mbazi. Nakumenya abafana niba uriya mwana ageze ku rwego rw'uko yibuka izina rye. Igeze Wagiranye ibihaha n'abahamagara ngo Bora twahuriye. Nikita, Bora Nikita, bamwita Bora Nikita. Bora Nikita, Bora Nikita. Niba uwo mukobwa yarafashe izina ryo mukobwa bagiranye ibihe Ariko byiza, kuko hari n'uwahamagara ngo twahuriye hehe, ngo twahuriye giriti, Ariko man, ikintu ngo cyatumye twahuriye ngo ngo harya za hoteli z'ubufu mujyamo n'izindi. Hari ubuhoteli bw'ubufu bwa Kigali bumeze nk'utubari bw'ubufu, ngo giriti na oh, mumbabarire na Kwangiza business z'abandi. Reka nkubwire, reka nkubwire. Ni nziza. Reka nkubwire ikintu cyatumye njyewe Bora, ikintu cyatumye Bora njyewe nyine muke mu mutwe wanjye cyane. Bora nyine abivuga gutyo, numvaga ari umufana nyine uri aho usanzwe, umuntu uri aho usanzwe. Noneho duhuye aza kunyenza kubona nyine urumva iyo umaze kumenya umuntu utangira kwita ku tuntu two nyine two postinga n'ibiki. Nza gusanga amafilime menshi mu Rwanda ayakinamo. Urumva nyine mbona ni umuntu n'ubundi wari usanzwe nyine uri mu nzira yo kwishakisha n'ubundi agira uke. Ndavuga ati umuntu ufite ahantu afite abantu bamuzi, niba ugiye ahantu ugasanga umwe, babiri, batatu baramuzi, akaza akemera nyine nk'ijya nyine kwa kuntu umuntu aba amaze kugira views ebyiri agata Akunda impano ye. Nigeze kwa kuntu umuntu amaze kugira abantu babiri ngahita yumva ngo yaremereye. Ukunda impano ye. Oya, ndashaka ko kantu Mbona afite impano Ah, ba, ba, ba. y'igitangaza. Hano mu ruganda hari umuniga bita Satani, yakinnye filime nizo ubanza na porno yarazikinnye. Hanze gushya wafashe Satani kuzamura impano. Reba nka nimbwiye mwana numva seri hayi. No kuri kamera Jackie. Ntuke sheri. Bayo kuri kamera. Kanze kanambare, nari nambaye ubusa. Wari wambaye ubusa. No, urambambisha. Reka nambare. No, urambambisha. Muhorana na Jackie. Muhorana Reka nambare mu kanya ni bidi yanjye dumba, ibintu birakomeye. Ndashaka Jackie hano, wa munwa wose uwuzane kuri buri nguni. Ngiye kuwuzana kandi mbivuge, kandi mvuge ibintu byose. Uze ubivuge byose. Uri urabe witeguye. Muri kuneza bwa bushano mwana, ubu uri kuri coding. Na bya bindi byose. Nyamuneka cyane bari kuri nyamuneka Jackie bari kuri coding. Nyamuneka Jackie bari kuri coding, bari kuri coding, bari kuri coding. Urya icyana, wamara kukirya ukakigarika, ejo kikaguta hanze. Ndabivuga. Reka Jackie araje. Urambambishije mwana. Uramba uri Jackie. Ufunguke banza. Jackie wari wambaye iki, Jackie? Jackie. Ngo Jackie yambaye ubusa mwana. Jackie. Yirukanse agiye kwambara. Reka twumve ese kira beauties, nashaka kumva ukuntu cyari cyambaye, ukuntu kigiye kwambara niko. Urasubire. None se oya, buri kana agomba kuza. Ahubwo ushobora gushiduka batubaninze Jackie. Umukobwa Oya, buri turamuhamagara. Kana agiye kuzana agasiyuni. Agomba ku murabira ibyuya, murabira ibyuya pe, uno munsi murabira ibyuya. Na operation yose nda. Operation yose irahita Mugiye ijya gutuma hanze. Mugiye gutuma bamwe bivamo rero. Mumbabare mutumye rwose avuga asobanura impamvu Nikita baba bavuga ibintu Bora ko njye ntabwo mbizi. Nikita Bora atuye he? Ah. Ni ukuvuga ngo aturanye na Jackie mwana. Aturanye na Jackie Kabeza. Aturanye na Jackie Kabeza. Dumba tu Ni ukuri. Ngo nuza Nikita Bora atuye Kabeza. Atuye Kabeza, aturanye na Jackie. Ahagana he? Ni ukuvuga ngo aho bisi zikatira Kabeza. Uvuga aho ni he? Erega Aho bisi bisi zikatira, ni ukuvuga ngo hari ahantu henshi bisi zikatira muri Kabeza. Hajya bagita ngo kira, sinzi ukuntu bahita. Sitasiyo hariya yajya kuri sitasiyo ya gazi, zishobora gutakira hano kuri Wakanda. Ubaze Jackie Fresh, ubaze Jackie Fresh nyine, kubera ko aba muri Kabeza atakurangira fresh nyine aho zikatira fresh nyine. Jackie ni haba n'ubundi. Ariko wowe aho zikatira urahazi? Ndahazi ko nyine ni muri iyo karitsiye nyine. Najyaga mana igihe yarwaraga nkajya kumusura nyine, tukajya kumusura. Urumva nyine ntabwo Wagiye kumusura arwaye, ko wahamenye? Arwaye. Bora Nikita, ariko sha kiriya gikobwa kiragukunda, ukuntu nabonye kirimo kirarira gata. Umuhungu wanjye akunzwe kuri uru rwego kweri. Oya, uriya mukobwa cyakora agira urukundo, ntago arufekinga, agira urukundo. Urumva ni njyana nanjye byanshimisha, ngize amarangamutima nyine ku buryo tugahuza kabisa. Hoteli Byanshimisha kuko agira urukundo. Hoteli yitwa Teke urayizi? Hoteli kariya gahanda ushobora kugacamo rero ukagera kwa Jack. Natuye aho ngaho kuri hoteli Teke. Mbese n'ubundi ntabwo byaba bigoye kubona duhuriye kuri hoteli Teke. Ubwo urumva tugiye gusangira nka ka cyayi, kuko urumva yagira nka bidi ari nk'iki, tugiye gusangira nka ka cyayi, urumva umubwira ati twihurire aho ngaho hafi aho ngaho, ntabwo byagorana.